bavuye ahakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro byakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki nabayo. Uyu ni umuryango TV. Ibihe byiza abakunzi b'umuryango TV aho muri hose, n'imanza mwazindukiyemo iziri kugenda neza, izirimo ibibazo nazo ikamvuge ngo Allah ababe hafi. Yego. Ndi Joseph wakuzwe umuremyi, ndi kumwe na mugenzi wanjye Karegeya Jean Baptiste Omar. Yego. Omar. Kanzinduka gitsirika. Ngo Omar ni irya y'ibyongeraho kuko abantu bahora babimbwira bati Omar. Tuzindukiye mu kiganiro akarayifumbwe. Imyanzuro y'abaminisitiri yarayisohotse saa tanu z'igitondo z'ijoro. Z'ijoro. Zishyira saa yine zirengaho. Saa yine zirengaho. Mu byo yavuzemo harimo ikintu gikomeye cyane, twongerewe amasaha. Umujyi wa Kigali ubu ni saa tanu. Ni saa tanu. N'inama yabaye abantu badapfutse umunwa, abaminisitiri. Tuzafungurwa mu gice. Ariko kandi abantu ba delegado barahuritse. Barashwe n'abantu bapfutse iminwa. Reka da. Ko n'umuntu ahetse ikininja. Ahetse imbunda, ahetse ikigofero, yambaye ikwije, n'umuntu upfutse. Inama y'abaminisitiri, abaminisitiri ntabwo bari bapfutse umunwa, nta dupfukamunwa bari bambaye, bigaragaza icyerekezo cy'aho turi kugana. Yego. Hanyuma muri Kigali ni saa tanu. Yego. Z'ijoro gutaha gufunga business ni saa yine. Yego. Twibutsa ko ababoneraho umwanya wo kunywa igihe uri bumwe shaka umushoferi niba ufite imodoka. Izo nizo ngaruka zo gutaha ubukwe, utaherukaga gusindira cyane. Birumvikana. Hanyuma ariko mu bindi byose byavuzwe hagarutswe ku ifungwa ry'ibigo. Inama ya mbere Bizimana yitabiriye y'abaminisitiri nka minisitiri w'ubumwe. Yeah. Minisiteri y'ubumwe. Minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu. Mboneragihugu. Minu ubumwe niko yitwa. Minu ubumwe. Yego. Wow. Yitwa neza yoka. Kirimana. Yego. Undi wari urimo mushyashya n'ugira shebuja docteur. Docteur minisitiri w'ubutabera. Karege. Wumve ko kabineti iri kujyamo ni deri gusa. Nkuru na eri ngufi ntoya bigaragara ko bishobora kuba biriho bihinduka, buri muntu akajya mu nshingano yumva yanize. Bari bashyamo ariko igishya cyane cyabayeho kigaragara ko gitegurira n'imibereho y'iriya minisiteri ni uko inama y'abaminisitiri yemeje umushinga w'itegeko ryo kuvanaho CNLG, kuvanaho komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Y'ubumwe n'ubwiyunge. Aya Karenge NIRC iba hose. NIRC y'ubumwe n'ubwiyunge koko. Kuvanaho ikigega cya leta gifasha abarokotse jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 FARG n'itorero, komisiyo y'itorero. Hasigaye ko abadepite babyemeza. Yego. Ariko ngira ngo ntacyo baranga, barabavandi bo akenshi promo ariko ubutegetsi ni bumwe nyine, ntabwo ari ububere wo kuvuguruzanya. Ibi rero bifite icyo bivuze mu rugendo rw'iriya minisiteri. Abantu benshi bagishidikanya ku ntambwe zayo. Yego. Ariko itangiye, ubona ko itangiye no gufata isura. Aho ivuga iti abari bafite ibyacu ni mu bigarure, itangiye kwigarura ibintu byayo. Reka rero mukanya mu buryo burambuye tugaruke ku iki gikorwa tukivuga ko tukibona. Iyo nama y'abaminisitiri yanemeje organigramme y'iriya minisiteri, imyanya irimo, imirimo izakorwa, mbese nuko akazi kazakorwa. Yego. None igisigaye ni ugushyira abakozi mu myanya. Kambe nishyushya. Usanzwe ushyushya. Kambe nishyushya kuko ariko turaza kureba. Reka twamamarize ikigo cy'ishuri, tubibutsa ko Charles Rwanda ni ikigo cy'ishuri cyakira abanyeshuri bo mu mirenge y'Icyegere, Nyamirambo, Nyakabanda. Kivugiza su murenge n'akagari ni mu kagari murenge wa Nyamirambo, murenge wa Kigali, murenge Rwezamenyo, Kimisagara, Kigarama muri Kicukiro na Gikondo. Ni hafi bagira imodoka zitwara abanyeshuri. Si n'icyo gusa, ni ikigo cyigisha abana mu ndimi kuvana mu wa mbere muri materinere kugeza mu wa gatatu wa primaire. Biga mu Gifaransa. Biga mu Gifaransa. Yego.
hanyuma kuvana mu wa kane kurangiza bashyira imbaraga mu cyongereza ariko akarusho bita no ku Kinyarwanda. Hari ibigo byigisha indimi gusa bikibagirwa Ikinyarwanda, ugasanga umwana ibyo yiga kubishyira mu bikorwa muri sosiyete ivuga Ikinyarwanda birayigora. Niyo mpamvu kakanona gaca umurongo kuri Nyanjwenge. Nyanjwenge wayiza kera kandi nimero rero mushobora guhamagaraho zirimo aka gapurise kagiye kunyuraho, hanyuma turagarukana nyuma yako turebera hamwe iby'ibi bigo byashyizwe n'iyi minisiteri muri iyi minisiteri akuri n'ikigo kiyoborwa n'umubikira byashuye bari kandi Madalena Babyeyi batuye mu mirenge ya Nyamirambo, Kimisagara, Karama, Nyakabanda, Rwezamenyo, Gitega, Mageragere, ishuri rya Saint Charles Rwanga riri mu murenge wa Nyamirambo Kivugiza. Iri shuri kuva maternelle kugeza mu wa kabiri w'amashuri abanza ryita ku Gifaransa, naho kuva primaire mu wa gatatu kugeza mu wa gatandatu bagashyira imbaraga mu Cyongereza, bituma abana bakomezanya bafite imbaraga mu ndimi ndetse no mu masomo bayizemo. Iri shuri ni muri gane kuko ntabwo ririra gusa, ahubwo ritanga n'ubumenyi. Ku yandi makuru washaka kubaza wahamagara 0788857569. Reka dukomeze nshuti z'Umuryango TV karege. Hari Umunyarwanda bafite imyaka 35 munsi ya 35 bagera kuri 65% ku ijana. Dushimire na Eugene waduhaye ibitekerezo muri iki kiganiro. Ndahaye ibitekerezo muri iki kiganiro nubwo atari hano, ariko tuzanamushaka duhe ikiganiro cyihariye. Bari munsi abanyarwanda bari munsi y'imyaka 35 bari kuri 65% ku ijana by'abanyarwanda bose. Niba ku mibare ya statistique kandi ihora yivugurura nayo. Statistique nacyo ni ikigo gifasha. Ari nibarura riri umwaka utaha. Ibarura rusange. Bagikora n'amaraporo kenshi nk'iyi mibare kuko ba population ku aya nta njoga zibayo. Akarekare. Nta tekinika. Birabarika cyangwa se ni rimwe cyangwa ni zero. Mu bigo biri seri buriya statistique no kwa auditeur general. Kabisa. Kwa auditeur ariko acungere hafi bitazamujabuka. Abahungu be washyizemo kweri ni nawe uyivanamo. Yego. Hari abavuga ko basigaye bazi ubwenge bwiza. Yes. Kuri azacungere hafi umusaza. Iyi myaka iyo ubabwiye kurokoka cyangwa iyo ubabwiye kubohora igihugu cyangwa ubabwiye ingoma ya Habyarimana, babyumva rwose. Ni nk'umugani, ni nko kuvuga ngunda, ni nko kuvuga ngo amayogi ya ngunda rw'ikirenge cya Ruganzu. Voilà, ni nko kuvuga Ruganzu na Ruganzu. Yenge ndihaga iyo ufite, iyo ubwiye umuntu uri munsi y'imyaka 25, umuntu avutse 94 ubu turi 2021, ni ukuvuga haciyemo imyaka 27. Kubwira umuntu w'imyaka 25 ngo ku gisozi habereye intambara, kubwira umuntu w'imyaka 25 ngo gufata rebero byari bigoye, ariko ziranzu zihari banyuze. Ubwo ntabwo ari wavutse 94, niwo muri 90 nuko nawe yari afite imwe. Wine se yarabibonaga ukamubwerera inzu zingana kuriya kuko CNLG yari ibereho gukumira no gukora ubushakashatsi kuri jenoside, ariko nanone wakumva uburyo ibyigishamo ukumva busa abarwanya leta cyangwa badashyigikiye leta nabo batanga ibitekerezo byabo, ibiri mu bigo bavugaga ko ahubwo bihembera nabavugaga ko byigisha iby'amoko. Kamubwire ntaciye iruhande CNLG ari rangaje bakoresha n'abakozi buriya nuko ari ikigo cyamaze kuvaho. Ngiye nacishijemo ijisho, bafite bafite ibyita rusange majorite babaga ari abantu baba francophone d'abord ya uretse kare cyo hera inyuma
bara Abatutsi gusa aha bavuga igifaransa bavuga igifaransa c'est vrai 90% ibyo nabyirebye cisha mijisho noneho muri ya mikorere yayo uko kuntu waruvuze ngo bara Abatutsi gusa kwa kurwanya ingenge bitekereza genocide ugasanga wende umuntu baravuga ngo kana kangurarango ingenge wende kuba ko yise umuntu umututsi ariko wise undi muhutu bikajya mu rukiko bisanzwe ntibavuge ko ari ingenge bitekereza ubwo rero abantu ba waruvuze abarwanya leta cyangwa abatumva abatavuga rumwe na leta ya Kigali bizireza byo bara Abatutsi gusa ariko birira ikere oya yabirira ikere 80% iyo tuvuze 80% abari nkaho ari bose noneho rero abantu bakavuga ati urebwe ingenge bitekereza nubakoresheje ijambo umututsi ariko wise undi muhutu bigaca mu nyungu urabizi ko ari nababiburanye oya marora ngo yise ministre ngo umuhutu wanje oya yamwise umuhutu wandira ati uno muhutu wanjye ariko rero uriya muri ntabwo ari cyo baburanye ubundi nuko iryo rindi ryabaye intandaro ariko hari akandi kari kanyuze katari kujya mu myanzuro y'urukiko rero abantu benshi bavugaga ko uvuze nabi umututsi cyangwa uwise undi umututsi byitwa ko agari ingenga bitekerezo nyamara uwise undi umuhutu akaba ari ibisa muri makeya reka buriya muri narindi ho nshimira uramugabo Eugene yatubwiye ikintu cyiza cyane ati ni nkaho leta ihinduye rangaje yes kuko ababwirwaga ntibari bakibasha kumva urwo rurimi kwera ya population turi kuvuga sibyo iyo urebye uru rubyiruko rwamba ya majiri rw'abakorera bushake par example sibyo uriya mwana kumwicaza nakubwira afashe urugero rwa gisozi rwa Revero kabwira tiri Revero habere namba rikomeye twari byari bigoye ntago ashobora kumva batiziranze uko nta sasa mbo nta sibyo nta bisigisi y'isaso mpabona ashobora kuba sibyo ikindi nuko ashobora kuba akeneye mu byinshi uri kumwereka Rebero yubatsemo amazi atagira uko asa ko habereye intambara ariko yarize nta kazi afite ni umushomeri wamwishyurira wese ibe farije ibe kofi iwabo ibe minaro wiga kugira ngo uzabone akazi ariko icyo yigiye n'umwanya yataye n'amafaranga bamutanzeho ari kwicuza impamvu kuzindekora ukabwira ku munsi w'ubwi wo kwibohora ngo rwose ngwino twakoze ibikomeye ubu twicaye aha kuzinduka ku munsi wo kwibuka ntabwo ibyo bikorwa bizavaho ariko byibuze hazabaho indirangaje yo kuvara namwe aba bararangije namwe nimukora urwanda ya iyi ministeri ngira ngo muri organigrame bayihaye hazaba harimo n'ushinzwe kurikura kuko ari mu nshingano mbonerageho ari iki agomba kumenya ngo message iratangwa ku bantu abanaba irabimeze irabariye leta bada yidihora muri Rebero muri Jari oya kuko wazangaga nka general yicoza abamotari bafite imyaka 25 kumanura hariho arababwira ibya Kayumba nyamwasa tugira ba Kayumba benshi ugiye byongera general Kayumba nyamwasa message itari customized mu buryo bw'igihugu bumwe kubibwira abamotari NIC ifite ingaruka ki ku banyarwanda yego sibyo yego ibyo biri simple ya ariko FDLR ifite ingaruka ki ku banyarwanda yeah. ibyo biri ku kindi yenda yico ndibuka rimwe nari ndi muri kaminuza muri 2012 niba nibuka neza kari buze general Kabare niho nabonye ko uburyo twicaraga muri odi muri 2012 gye nibyo muri kaminuza muri 2000 uburyo twicaragamo twumva ubutumwa bw'umusirikare waje kutubwira ibya Kongo kutubwira ibyandi nande kuko yatubwiraga FDL tukavuga tuza abasirikare bari bakomeye n'ubundi bari mwayo mashyamba tutira cyahinanye 2012 nagiyeyo ndeba mudi bihariyo babwira abanyeshuri mbona message se yabo ntibanayumva kandi uruva ni hari hashize igihe yego 2012 hari hashize imyaka 15 genocide ibaye 18 17 n'umunani 2012 yari
kwezi 18 no kuvuga umwana wari ufite imyaka 4 genocide ba ugara afite 22 nibiri arahonga general arigisha icyo gihari huze general Kabarebe ntiyaboneka haza general Mubaraka yego arigisha avuga uburyo Kayumba ntacyo yakoze nta kintu yarashoboye ntanu yarwanye na hamwe nibyo ari marusa rwose wahunze nandi kibazo ateje arabyigisha abanyeshuri bahagaze ariko anigisha ko Kayumba yabaye chef d'état major kareke ukamvangire eh okay komeza eh ufata ibyo ndi kukubwira ndi gihe waruhari ah okay icyo nacyo yigisha icyo kwinjira udakomanze ubihagarike ego komeza yigisha ubwo rage ndaza kukubwira ibyo ku gihe cyacu birangiye ari ukuntu habaga hateretse mikoro imbere abanyeshuri bajya kubaza ibibazo kwa mbere abazi uwa kabiri uwa gatatu uwa kane haza umwana gutya ubona mutoya rwose w'imyaka 2018 gutyo kuko umva nyuma ya jenoside ku myaka 6 kwiga 92 nibwo yatangiye kuba 6 muri primaire 6 Oni witanu ari giye bamwakiraga mwarimo akagira 6 aba gutangiye 7 aba gutangiye primaire 6 13 C'est bien kinjira secondaire ukamara umwaka umwe hanze 14 ukinjira secondaire 6 ukayimara yo arafa yafite mu myaka 21 gutyo kana umusore atungura general Mubaraka atafande ngize ukuri ati ibintu Kayumba yakoreye iki gihugu ni mubona kumukona nzavuze induru bivuga ngo yigishwa ntiyumvise ntabwo yarahari na message ntabasha kuyikwega gusa we ari gukwega ranka umuntu afite uri kwigisha ni general ni uvuga ni general ehe ese ari ama general yatangiye ubusa cyangwa yatangiye ahandi akaza mu Rwanda yarivanye mu mutwe we ntabwo akompara ibikorwa ari gukompara ama general sibyo bivuga ngo nicyo navugaga leta yagize neza cyane guhindura rangaje nkuko uramuvandimwe abitubwiraga ibi bigo n'inyigisho za byatangaga ntabwo zari zihuye n'iki na reality iyi generation irimo yes kandi nitutayibererekera ngo yubake igihugu cyayo ngo abana ba Munyagasheke uri wahunze bumve ko bafite igihugu cyabo bita u Rwanda kandi gifite polisi na politiki bibona cyari buzaturushye yego birumvikana utanze urugero rwiza aho muri kaminuza ngenda byibuka muri za 98 donc abantu bari bahari donc abari bayiri bari bazi jenoside yose uko yagenze none igihe cyo kwibuka cyaba twarayigize mu ruhare arabuti jvara nibyo ndaza kugera kwa mugari nawe ugikomanga noneho hari abo twitaga abareyi abareyi ni abareyi integre abavuye mu nkambi bavuye za tingitingi donc bavanze bamwe wenda baramigaga muri kaminuza mbere ya 94 barayigize mu ruhare cyangwa ku misozi aho bari bari noneho bajya kwibuka kubera langaje zahakoresherezwaga bo bakaryama none n'ufashe ijambo ari umuhungu ari umushiti yagiye agenda kuvuga n'ufashe ijambo akavuga ngo dore ngo hari abo mubona hano se none nabo bavuga ati undi ati baramvuze akagenda yunamye agasa n'ububa kugira ngo batamubona ko bari kuvuga ibintu azi yabayemo iyo niyo yari message y'icyo gihe waza kuza kwibuka bakagutuka waje eh baratukanaga dangu izonya nazimbwa ngiki urumva ariko koko abo batuka baraho ubukuru uyu munsi wabivuga buryo abana abana bari muri kaminuza se hari rangaje yagihinduka ariko hari hakenewe ko haza igenewe ibibazo bihari yego ikaba ari byo addressinga yes koko ubu hari nabavuga ngo iyi ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda sibyo nibidaca icyatuma nk'umuntu nka Fred ahunga n'urugero par exemple umunyamakuru ngo nuko yenda yanyuranyije n'uburyo BBC ifunze niza idakemura ikibazo reka mvuge ngo
itadressinga ibituma abo hanze badashobora gutaha. Par exemple, eh sivyo niza bititeye ku mashyaka barimo cyangwa ku byo barimo badashobora gutaha. Sivyo uzananirwayo twese tuzamucira urubanza, wowe uri outdated, ntabwo kiri uwa hano mujyanye n'ibihe ngiki gihugu kandi abo si Yosefu. Sibyo abo si we babikora, n'abana bawe n'abana bawe. Wigeze gukomoza kuri Youth Volunteers ngira ngo nta murenge utabafite bariya ubundi nubwo sinzi aho batu ukuntu ruriya rwego rwabayeho, ariko ubundi byagomba kuva umushingano wenda zitorero. Niba akazi kabuze ntihaboneke n'umuco wa volontaria, ariko bari abantu uko bangana mu gihugu cyose bivuga ngo ibyo byose bose barangije imanite kujya muri biriya nuko nta kazi wari ufite. Uwo muco wa volontarisme ariko bigana haboneke na message ivuga ngo nzaba umukorera bushake kugeza ryari. Niki cyatuma ngera ku kazi? Uvuze ikintu cyiza, hari no kureba kuvuga ngo ese koko nta kazi gahari. Nge nabaye mu cyaro naho nakuriye amashuri twiga kubaho, ntabwo twiga gukora. Ni nayo mpamvu usanga mu cyaro bakize sabizi kuko ubundi inyamaswa igomba gusa n'ubutaka ituyeho, iyo bidasiba koko birayirya. Ariko attention, ntabwo afata inshuro batsi ngo yambukiranye kavu, ariko uruvu rwo rwiyadabuta ku butaka rugezeho. Sibyo ni nabwo ni sisteme ya defense yarwo, ntabwo kirugira ngo rurwane ntiruzi kwiruka rwakuruma, nta kintu na kimwe rufite. Nicyo cyonyine ni ukuvuga rero nawe utari uruvu wa mugani ngo inyamaswa ise n'ubutaka ituyeho, ntabwo uzafata umwana utuye kamabuye. Dufite inyigisho zitajyanye n'imibereho yacu, dufite amasomo twiga ku mashuri atajyanye no kuvuga nibyo tuzakora tuyarangira cyangwa twiga kubaho. Turi kwiga gukora inzara nk'iza ba Beyonce, abasore bari kwiga kwambara no gushyiraho amaherena nk'abantu bose no kubita bitumuka cyane. Yego sivyo, turi kwiga kubaho no kuryoshya no kwimwera no kwiganira ku makuru yatambutse, ntabwo turi kwiga gukora. Urubyiruko niba rubashe kutujera muri COVID sibyo, niba ruhe n'ikiraka ruca ingarisi n'inzererezi bara ku masantere barya birirwa bicaye gukumira ibyaha n'ibyishi barya bose birirwa bicaye babona umuntu wambaye jire biruke yes aziruka kabiri ajye kwahirira inka y'iwabo cyangwa yiga korora inkoko. Abanyamerika bigeze gukora ikintu kibi cy'ubugome baciye ubucakara, baciye ubucakara bashyizeho irindi tegeko rivuga ngo umuntu wese udafite akazi arahanwa. Reka akagakura hehe warahanwaga kuko kari gahari ntikari kabuze. Noneho abirabura babaye foruse yo gushaka akazi uko kaba kameze kose ngo itegeko ritabagonga. Iyo bamara guca ubucakara abantu bakitahira mu rugo, yenda urebye ibibi byaryo nuko byababaga guhatira, nanone basuga ukahendahenda umuntu uti basimbabarira ngo ukorere, ariko wabona ahandi wihengeka ukaba wamucika nk'uko byari binyuranye na mbere yagushyiragaho na kashe yintuza yiwe yo kuvuga ngo ntuzamucikura umugaragu uri umucakara we. Ibi rero nabyo umudugudu wagombye gufatana ya Youth Volunteers. Dufite ibishanga, dufite imirima, dufite ubworozi bw'inkoko, dufite ubuhinzi bw'imboga, dufite ubuhinzi bw'ibyo. Yose mbabarira. Ibyo bintu uvuze njyewe nkunda gutanga urugero rw'ahantu ntuye nge nta kibazo ubuzima bwanjye mbuvangana n'akazi. Bigeze kudupanga umuganda tujya gukata ikibanza cy'umuntu ku giti cye cyabaye igihuru, bati ibi bihuru biradutera malariya biragera gute. Ngizo ndabaza ari ku mudugudu ubutaka ni ubwandi, kuki ari twe tugomba kubukorera isuku? Ati ariko byihorere urumva ntibabashaka kubivangira mu kazi. Ngizo ndamubwira nti muhamagare nyiri ubu butaka ashyireho abakozi
babukorere isuku cyangwa se nabuye aba baturanyi babuhinge umuntu yabuzicya ahahindi imboga arajya kuzigura nyabugogo hari igihuru kidahinze none tushireho namaboko yacu yo kugikora cyukora amahirwe aragize nuko icyo kibanza nyuma cyahise kibona ugihingamo ariko yivuze gutyo ngo bashyize itegeko ngo buri wese akore hano muri Kigali ibishanga byabaye intuza ibihuru oya kwa kabuga nta muntu wahabona uhura n'umuntu nyabugogo ngo naje gushaka asize hene uziwabo zitahira sisina kujye naho ngabose ugende ubone ibintu ubutaka budahinze abantu bajya guhaha ibijumba bagira gute kandi bwakwe kwiga kwiga uvuga ngo iyo igihe urukira hahoze kibicanga ukareba kira kivu cyashemwe hafi y'iwacu hausagombye kuba hari icyo byazwa kwiga yagombye kuba network nkicara hano mvuga ngo noroye inkoko ariko umusore nigishije ni manager wa hoteli ushobora kumugemurira make cyangwa imoko nicyo kwiga bimara ubuntu ukabuka ngo hari umwana hari umuntu twiganye uhinga bwo gukora ibintu neza n'ubumenyi bwo kuba wasoma ukavuga uti papa ahinga urutoki ariko aruhinga nabi turuvuguriye gutya rwabyaruye nayo ngiye kukunganira niba umwana wa umwana wigishije ari manager wa hoteli wamushyira amagi n'inkoko hari n'uwo mwiganye wigiriye mu buhinzi ukeneye kugafumbire k'inkoko icyo nibyo cyose rero akenewe guhindura ururimi kurusha uko tubwira amateka y'ibyo twakoze batagira ngo ni igifaransa n'icyongereza rangaje ubutumwa twatangaga muri bibiri bugomba guhinduka kuko tubabwira ibyakozwe n'intumwa yego ariko niyo nise bo bazakora iki ko twabahejeje umwuka twabuje umwanya wo gukora ibyabo ko turi kubavanga muri cyangwa kugurisha ibyo twabayemo ibyabo bizaza ryari yes sibyo ibyabo bizaza ryari niba tutababisa ngo tubaho umwanya so nibyo twabaga so umwe n'ubwiyunge ehe yongera ngo ntiyanduranyaga cyane yari yarabaye ntiteranya nyine uko bivuze ngo ntiyanduranyaga yari yarabaye ntiteranya kuko ubushakashatsi bwayo bavuga ngo umwe n'ubwiyunge bugeze kuri 94 bashyiragamo uko abaturage babona umutekano uko babona ubuyobozi usakurumva ibyo ngibyo nubwo ari byo kuko tugiye ntabwo icyo ndi bukinenge ubundi ni nacyo gipimo cy'ibyo byose kuko nanjye mbere sinabyumvaga neza uburyo ijya mu ibyo bintu ariko n'iyi minisiteri ije sibyo niba itarebye uburyo rubanda ibona polisi ngo ibe yayibwira iti hari ibikorwa byanyu mwakosora ibi uburyo rubanda ibona ribu uburyo rubanda ibona minijisite uburyo wa mugani rubanda ibona pariki uburyo rubanda ibona igisirikare dasu ibabwira iti uburyo abantu binjira mu gisirikare rubanda iri kubibona gutya uburyo bajya muri misiyo rubanda iri kubibona gutya yego uburyo baba demobilize irabibona gutya uburyo abademobu babaho irabibona gutya abakomerekera n'abavunikira ku mafunzo babaho gutya bafite ibi bibazo ni ukuvuga nuko yenda ni bwa buryo bwa kominikasiyo z'ibigo cyangwa se na kikiberaho gutyo misiri vage ariko biriya bajyagamo bifite icyo bivuze wa mugani tutazagwa mu mutego wo kuvuga ngo ubumwe n'ubwiyunge n'ubw'abahutu n'abatutsi oya misiyo woroshye iyo ya minisiteri yitwa iy'ubumwe bw'abanyarwanda misiyo yayo ntabwo iri vague kuko les indicateurs zo kuba ari accompli ibimenyetso by'uko iriya minisiteri yageze kuri misiyo yayo birahari n'ibyo byose twavugaga so rero ntabwo iri vague ahubwo ni ngari cyane ntibareba bimwe bagiye mu buhutu n'ubututsi ibyo baba bakishe abanyarwanda turatandukanye cyane rega nonese ubu ni umunyamayaga iriya minisiteri igomba kumenya ngo yozefu w'umunyamayaga na karegeya w'umukiga baraba bamwe buti urumva uwavuye i bugande avuga icyongereza n'urugande arahura ate n'uwavuye kinsha suvuga iringara n'igifaransa abo bagomba kuba bamwe ni ubumwe bw'abanyarwanda aha amahirwe ni amwe gute niba utanga ikizamini ibizamini bitangwa mu cyongereza ubwo waba uvuga icyongereza niwe wahaye ntuza
wavuye Kinshasa wiringana mu Faransa aribuze cyongereza kigapimwa nk'ururimi rw'ubwenge ibaze ubwenge bwa voilà urumva uheje ubujije amahirwe wahunduza igifaransa gusa ibyo byose rero donc iyi miseri ifite mission ikomeye ngari ariko ntabwo rivaga iragaragara nta n'umwe ugomba gusigara inyuma niyo mpamvu ndewe twarugeze kuri ubundi giye mvuga kuri nurusu nuhasigara sibyo reka gyewe na munyagasheke dusigare ariko abana bacu bakomeza uje twebwe iyi mise ntabwo ari yacu karege ntabwo ari yacu twebwe byo buriya mu minsi iri imbere 94 ntashize imyaka 27 nirindwi sibyo hagati ya 20 bizasigara nk'abari bafungiye genocide yego bose bagiye gusohoka ubasigayemo bari munsi y'icumi ku ijana urebye kandi mu myaka nk'ibiri iri imbere bari bugeremo abakatiye 15 na 19 ha muri gacaca ya 2 kangahe 2007 ejo bundi bararekurwa imyaka ntirabishize se irabishize muri gereza arabasigayemo abari barafunzwe mbere habaye katiwe bari bafunze nubundi abinjiye 94 bagaza gukatirwa nyuma vara hazasigara bakatiwe 29 na Burundi naba Burundi eh naba Burundi yego sibyo bivuga ngo turi mu gihugu kigomba kubererekera abatazi ibyo batwabaye vara barakana tureba bakatugaya cyane reka mvuge gutyo yego bakatugaya ariko akabaho niba abayobozi niba ubuyobozi leta ishaka continuity ishaka ko igihugu gikomeza kikabaho kikabaho sibyo nje ndeba muri Rwanda demo nakagwamagara ati nageze yo basubizayo ya sibyo nje ntabwo ari ukumpamagara ngi barabinyigirie ati nari ku rutonde mukanya numva bankuyeho sibyo yenda reka bibe imyanya yabuze sibyo sare yabaye ntoya se birashoboka ntabwo ari ibintu bera muri stade tujye tugeze eh nabyo birashoboka ariko twiexcuse sisa usubireyo gusa kuburyo habaga hari timu y'abakumirizi vara iyo iyi yamariki sibyo hashobora kubaho hanze ku kibuga akoresheje terminus nziza rwose abakumirizi hashobora kubaho hanze aho ku kibuga abantu bashobora kuza bari bajemo cyangwa se kabashyiraho n'uburyo nabo bari bubone message ya niba hari abasango impamvu nibi yo ngiyo abakumirizi bavuyeho nasare basaka inini kurushaho cyangwa stade sibyo sibyo se ibyo byose birashoboka ibyo byose birashoboka icya kabiri icyo nshaka kukubwira abeho ubushake bwo kwiyekiza wikwirukana umuntu nka utamushaka aho Rwanda ruri musu wacu musu wa leta ibaze mure yarwanya leta niyo yaba ari rwanya niyo yarwanya leta ariko ntarwanya igihugu je mvuga so gutandukanya leta n'igihugu aho Rwanda day ibera niyo yaba ari rukoko muri kumarembo sibyo aja ku Rwanda ruri yes niko bimeze ubusaro kujya muri Rwanda day abashaka Rwanda Sibwo mukumira reka rero niyo mpamvu navugaga ngo twebwe ibyacu byararangiye yes kandi uri kumukumiriza abana bagombye kwafata message nshya arwanda ukeneye kureba son president le president de son pays oya ndavuga uri kumira ni wa mwana ushobora kuba utaruna hari muri genocide yego nyine ni wa mwana ufite imbere yego hagutse twe turi kumva icyubuyobozi bw'igihugu cye vara oya nuza iyi ministeri yo apfete kuri twebwe ku myaka yacu nurero tuko yoze singubeshye uwirinda muzi nangiza ubundi we ibyo turaziranye ariko ntabwo dushaka ngo umwana wawe n'uwanjye amakipe araziranye arutaze ndetse abantu b'u Rwanda bebe biba mu biroko bushya bw'amafaranga vara iyi ministeri rero igomba kudukorera abanyarwanda bamwe ni nko kubakora kuko bamwe ati duhende buriya n'abitwaza amoko hazamo imibare ibiri si uko akunze abatutsi ko nta mututsi wariye ngo abandi bahage bose nta n'umwe wigeze ahahira urundi rugo sibyo ahubwo icyabagaho yari inzira yo kuvuga ngo yikanyize niba ari ikigo cyuzuzemo bene wabo yego cyangwa cyuzuzemo bande hagombye rero kubaho imirongo yo kuvuga ngo amahirwe arangana sibyo niba abanyarwanda ari bamwe baranganya amahirwe ahantu nakoraga nigeze kwaza boss wanjye ariko abantu biwanyu bazi ubwenge cyane nta muntu wabatsindwaga ikizamini cy'akazi
namufamiye nkaya abahoda oya naruzagenda eh waruzagenda ah kose mu boso je mu nama tajaho ntabwo takabane banyu bazwikeje kandi umutsindwa ikizabiri waruzagenda oya wabaye nk'umutwa babwiye ati uruhu rw'imbwa nta uruhekamo ahubwo ati nyamara ati no niyo ruhetsemo nyakwigende ati se nabaye urumva none rero wabugire wowe wabitanje semo nyakwigende sawa wabwiye umuyobozi ngo abiwanyu bose bagira ubwenge nta utsindwa ikizami sha waruhetsemo nawe Gaho yumvira bavuga ati imiryango imwe ihora itsinda ibizamini hari itsinda ibyo kujya mu gipolisi irusha abandi kwiruka niyo mu gisirikare hari itsinda ibyo muri mu mabanki ngira ngo farijeyo yari ishoje na misiyo yayo afite 80% kuko ufite burani nkaho isigaje bon uruhare runini byari kwigisha kurihira aba abagenerwa bikorwa bayo amashuri ariko ngubu umuntu heruka kwiga 94 ubu yajya mu ishuri byagorana yakwicara sakako bigeze gutekereza ko yavaho sinzi cyabyishe kuko arawugera ukavuga uti umuntu wavutse muri 2005 aburetse gato ntaragize uze gusubiriza rimwe cyangwa umuntu wavutse nka 2005 aho umugenerwa bikorwa wa farije muzihenzira zirashoboka oya ariko oya oya farije ifasha barokotse nuko wavutse nyuma y'94 ntago arimo oya nta nubwo nishyurirwa na farije keretse yibye yakwibaze amaso y'igihugu ushobora kuba mu beneficiaire wa farije uri munsi ya 27 keretse yibye yarokotse yose kutagiye kugira Udi yarokotse kubiye keretse yibye. So, okay. Ubwo rero nyine ibyo bya bitwa bya dutangiranga muntu. Umwana wavutse mu kwa 8. 97. Mu ya 94. So umugenerwa bikorwa afarije. Gute sa ya wowe rashobuka kubera ko ashobora kuvuka ku mubyeyi 95. Ubunani bw'95. Ugenerwa bikorwa afarije ashobora kurya ku yabagenerwa bikorwa kuko aba mu muryango wa tubigire neza kugira ngo tuzagira abadutera amabuye nuvuga inda ya samwe nyuma y'ukwa 7/94 ntabwo aba ari inda kareke mu Rwanda umuntu atangira kubaho yavutse ubwo rero ariko nyine inda ya samwe nyuma nyine iya samwe nyuma y'ukwa 7/94 waba ukwa 94 ukabara amezi 9 ubwo wavutse nyuma yayo ntabwo akwamwe ni leta ndetse gatatu rero iyo uvanye imindura bihanirwa n'umuntu bayibara yagize inda ni umuntu inda ni umuntu mategeko mu mategeko ariko so bivuga ngo wenda gatatu kwe marije yo 96 96 yose tuyirangize umuntu hanyuma y'96 yinjira mu wagenerwa bikorwa bafarije nubwo ari ikigo cyavuyeho nyine nibwirizwa ngo ntabari gifasha abarokotse jenoside yakorewe abatutsi 94 udahari rero utaruhari ibyo twavugaga rero misiyo yarigeze hagati nko kujyanye na education ikintu farije yakoze navuga ko harimo ikintu cyiza ariko hakabaho nayo irondo ryagiye ryivanga n'ibisambo ahubwo ibisambo byabaye byinshi kurusha irondo kuko nta nari mwoditerije nayo atayivuga ni ikigo cyavuyeho ariko niba kikinahari babyumve ntange ntabwo nshi iruhande nta na rimwe mwoditerije nayo atagaragaza ko irondo ibisambo byarusha irondo iyo umudireteri afashe urutonde rw'abanyeshuri baba baringa barenga 300 miliyoni 100 zigasohoka urabyumva farije iraho amaritsi kakira yishyura abantu batabaho rega ubundi iyo ugiye gufata ntago wafata ikintu ngo kibe ku rwego rw'igihugu uwazanyemo ubusambo yarabanje yirukana abakozi b'uturere bafarije babaga mu turere ebura mu turere ntago ntabari bagihari
Bikabera byose Kigali. Bikabera Kigali. Kintu cyabereye Kigali cy'ucyuba. Ariko shaho, ariko yoze. Kintu cyabereye Kigali. Yoze, reka nkubwire, nuko ibintu bya leta bigenda bibamo intege nkeya nubwo byabereye Kigali. Hagumye kuba umuntu ukora CV scolaire y'abana barirwa na farije muri urumva. Akava Kigali akabashinzwe intara ye. Yego ushingo abava yataha. Rebe umuntu utaha ukora. Yaba yemerewe kuyagenda akase akamara n'iminsi 15. Akajyambagara ati uyu munyeshuri ari we akareba physical agira ingano. Ayo yakoresha agiye gusubira abandi nkabanga. Ari we. Anyway. Barishyuriwe bishyiriwe kaminuza abakecuru b'inshike barafashwa barubakirwa abasaza batishoboye n'abandi bakuru hari amafaranga bagihabwa baravuzwa abo misiyo ntirarangira package ya farije yaragendaga ikarangirira kuri kaminuza yego hari imyaka iri imbere kaminuza izabita gihagije teja byatangiye kuba akazi bagasaba za masters n'ibiki akaburyo umuntu yakuremeye muri biri abihukagira kaminuza abaguhaye abaguhaye ikibazo cy'abara ahantu ngo twavuze muri misiyo y'ino ministeri wabonye risanse ubushobora kubona akazi kagufasha kuri ha masters ikibazo cyabayeho harimo navuga ko hari ikibazo cyo cyuko kutishobora kugira ingaruka z'ibisigisi bya genocide ariko nanone hakiyongeraho hanze iby'abantu bize bidahuye n'ibikenewe hanze ku isoko ry'umurimo ariko noneho n'uburyo bw'ubwabo bigishijwemo bidahuye n'ubuzima bubarindiriye hanze yes n'abantu ntibize gukora nibyo twabivuze yego bijya twavugaga rero izo nizo mbogamizi ngira ngo ubundi ari yasohoye urutonde amaliste ngo abantu biyandike kuko ibibazo bafite ubu ngubu n'icyo bafashwa ubwo ngira ngo birangiranye nayo ya birajya muri no ministeri ntago birangiye twari twabonye ibisigaye ibyitibye yarafashijwe ariko ntiyakurikiranwe uko yabayeho bo ngira ngo birajya muri iyo ministeri harimo abakeneye kubaho ubuvuzi ibiribwa inyubako ariko inyubako zo zishobora kujya mu turere turere bashobora kureba n'undi basanzwe bafite gahunda yo gufasha abatishoboye yego bakareba none mu buryo bwa vulnerability bwa rusange uburyo bwo kutishobora ariko nibyo nakakubwiye nk'ubu ngura kugwaga ko muri farije ibisambo bya rutagirondo turavuze ngo inshingano zo kubaka zijye mu turere akarere ka rubavugira ngo ni nka miliyoni ni nyinshi kari karafashe farije yari yaragahaye ngo kubakira abatishoboye muri rubavu uditeje nageze yasanga ngo kare yigurije kishyura ibirarane by'izindi by'ibindi bikorwa niba turi kuvuga ngo ibyo kubaka biyo byajya mu turere dufite experience ya rubavu kandi ko hari n'ahandi wabisanga za rusizi na zahozeho uzabaze n'akanyamashuri cyo yafungiwe harya ari nawe yari so byanze bikunze byose birasaba ngo ikindi nanone ni ukutita ku buyobozi bwayo n'indu yihawe afite izihe mbaraga mu barokotse par exemple sibyo twagiye tubonamo abantu bitwa bakingi Bernard ngo bakingi Bernard batabibonamo ariko ni ikigo cya leta nyine nibyo nkubwira ngo ikigo cya leta byo kwibonwamo byaba muri iruka ariko farije oya kuko umuntu usobanukiwe n'imibereho y'abarokotse kuyisobanukirwa se ni iki akaba yizi ku buryo ashobora no kubabwira bakakoresha inama n'abana kuyisobanukirwa ni ukubaza uburyo barokotsemo byarabibonye oya ibyo uri kuvuga ngira ngo byajya kuribuka ntabwo senereje na farije byagombera kubisobanukirwa cyane kamaze ngo baza akantu ntidufite minaroke reka ngo urugero rwayo tuzi musoni ba musoni babiri kaboneka profeseri n'umugabo uriho oya mbere ya ba musoni habayeho na bazivamo oya ndagira ngo tuheraho ngaho tuzamuka uciye akarongo ubu hariyo n'uyu nguyu gatabazi yego ubu nta wakubaza umuminisitiri mwiza waba uzi muri bo wabwiraga abaturage bakumva kamumbwira ntumumbwire ariko ntiwamubwira nemerewe no kumuvuga ni uburenganzira bwambwira mumbwire ntemera agashyaka kwemera agashyaka kinemeraga musoni nimero ya mbere protazi mbanza kwa excuse me shobora kuba wenda namwibagiwe ko hashize igihe yaravugaga bakumva sibyo
Bara nibyo nakubwiraga yarazi inzego zibanze. Kurya akoresha ni inama z'abaturage. Kandi ibibazo byinshi abaturage bari bafite. Ya protazi we ikiza impamvu ninza kubihuza nabyo we nuko yari yarabanje no kuba prefet wa Kibungo agatangiza iby'imidugudu akareba uko babyumva mbere yuko bikwira igihugu cyose siroma. Byanze bikunze urumva we yari yabaye nk'uwateguwe. Narengeze. Nicyo nakubwiraga. Okay. Nteye imetero usanga abimerita. Kuko warabaye prefet, kuba warabaye prefet ukaba ministre wa Minaroc kameme. Ufite ibyuzi yari wa mu ministri ukoresha inama akababwira mukabyumva ushaka kubihuza no kuyobora na farije rero ikidoseme ibya bigo byose hari ikigo umuntu ayobora bahanyura ari nk'abanga ukabona runaka ati yarakiyoboye ngo ni nka ministre ya mucyo ya mucyo nk'amenejiste ya mucyo rwose abandi bose aya rwose na azagira intera imwe menejiste tuzi ya mucyo cyane cyane menejiste ya mucyo yari y'ubutabera ya karugarama yari y'ubucamanza kuko yaravuguruye cyane ariko ya mucyo yatanga reba nk'ibiro bya minisitiri w'intebe urebe uyu bari kano ari ya PS oyari urari umuyobozi w'ibiro bya ministry we byabaga biyo bo nabyumvise yageze nicyo nashaka kuvuga itorero ngiranga itorero ryo nubundi ryari itorero buriya ya defo ya mbere wowe uraza kuvuga nyuma ko ushobora kuvuza ibirenze byanjye defo ya mbere itorero ryasaga ni ryigisha ideoloji y'ishyaka rimwe nitewe n'ushobora kuvuga n'ushobora kumva ko hari uvuga ko mu Rwanda hari amashyaka menshi wari umujyumwe inyigisho zo bw'itorero zasaga niziva mu ishyaka riri ku butegetsi that's one second nigeze kwandika inkuru nyiba muri bwiza ndabona ni iyo ni inkotanyi urayimenya ariko intore kuko intore zimaze gutozwa zira utumore zikubye nka kabiri umore w'inkotanyi ariko aho ziri ntitubibone kuko izi ntore zatozwe yes birangirira hehe birangirira impumba twarabivuze turavuga reka da ariko pratikoma cyo kora wenda ubu inshingano mbona y'igihugu bazishyize muri minu bumwe nayo biza nayo ntabwo ari guterura ibyari muri nike byose kuko nta cyarimo bakiga kurikurum ijyanye n'ibyiciro by'abantu urumva ntabwo ari gufata abantu bavangavanze imyaka ubutumwa bwabo ntibusa nibyo twahoze tuvuga ubu ibyo wakabwiye Yosefu na Karegeya si ibyo wakabwiye wagiye nagiye mu itorero amazi kuko yamufata Yosefu ngana atya mugafata n'uyu mwana w'umugirigiri mukazindutsa mutwirukansa nkanjye ubu ndiri kwirukanka ngo njye waretse nkiruka nzabike uzi kunyirukansa ikibuga gitoza saa kumi z'ijoro ngo uraza kwirirwa inyigisho inyigisho ikindi mwumve naje ku mafunzo byutse ahubwo se uri kuvuga wari gufata abana b'imigirigiri byutse bari abana b'imyaka makumyabiri uvuze utazi urugero nibuka udigitatiri hamwe nijoro mu gihugu kirimo demokarasi ureguza abantu ureguza abayobozi b'itsinda abaturage bitoreye abagize itsinda ukareguza mu gihugu kitagira digitature ugera mu itorero ugasanga dogitire niwe yibereye abo beguje babahaye izindi nshingano zari busoze ibyo ni porogaramu y'uburyo niba waje kwiga imiyoborere cyangwa niba ni no gupima ubunyarwanda yajya uko ingana atasiyo noneho umutozwa akaba materiyo didagitive ibyo twarabyanze ntibyegereza ko n'umutozwa waje bazawuvanaho ntacyo materiyo didagitive yagombye kuba izindi kesi ziba zarabaye hano kureba ko mushobora kwigaragambya namwe yavuyeho ni ukubamenyereza kuba ushobora kuba uri mu bitaro uburyo mwakwihanganira babavaniyeho umuyobozi diregiteri wanyu bakamwirukana kandi ntimumukurikire none mugakurikira ibyitorero byo twabivugiye kinini urumva kutagira ariko nabyo risajyashaga byaheruka kuva bamora icyo agiye muri minisiteri ntabwo hari saza na korona ariko itorero ryakoze n'urugendo rubi rutuma abantu baryibazaho ryahereye muri minisiteri y'urubyiruko icyo gihe minisiteri y'urubyiruko igifitwe na PL yego ya Mitali Protari na perezida w'ishyaka rivukiramo kuko inshingano zaryo ubundi nizo muri minisiteri y'urubyiruko n'umuco mbere ariko ibyo bintu muri iyo minisiteri mbere byabagaho byitwa ingando
byabagaho byitwingana za karangazi itoro niho ryaheye yego nyine nyuma rero byitwingando aba ryo bihinduka itoro ubundi yenda sinife ni urubyiruko ko ari rwo rwari rwinshi n'abakuru bari bakeneye itorero ariko ikintu cyo kuvuga ngo itorero ryari bwigisha iki wara sibyo ryari bwigisha ryari fite yemesho uburyo ryayishyiraga mu bikorwa nabwo wabonaga ni ibintu bitari injuga zari kurisho terime ni injuga kuko yabaga ari amagambo meza atagira ibikorwa muri kukwigisha muri kukwigisha akakubwira ngo ubugoro bamagira baratwicaje barambazaga ibijumba byavuye ibase uyu munyagwa nibyo twareye nijoro oya zari abantu doko n'indi byo mvuga mu gihugu nk'iki ni muri bukonkora mu gihugu nk'iki ushobora kuvuga Pakistani umwe kumva umuceri undakumva igihugu undakumva umujyi runaka uwo uwavutse mbere y'94 ashobora kumva igihugu ariko hejuru y'94 ni umuceri icyakabiri cy'itorero aha icyakabiri rero ntabwo wafata ngo ubahe inyigisho zimwe niba uri buvuge Pakistani umwe kumva igihugu ndakora reka nongera kandi reka nongera kandi nshyira umuceri hasi itorero ry'igihugu abarimu baryo batoranywaga bate par raporo y'abatozwa kuko hari uwazaga ubona ibyo ari kukwigisha ubimurusha wabyumva ariko akavuga ati reka nakuvuga si ukubimurusha buryo umwarimu mwiza akwigisha ikintu ukabona wari ukizi niwe mwarimu mwiza nuko kwigisha ikintu ukabona wari ukizi atoranywa te kugira ngo bavuge ngo kanaka niwe urigisha Yozefu cyane cyo kutagira kuri kurumu wara cya kintu content ni iyi yakwigishwa nande umeze ate tuzabigisha gute imbere yawe hicaye abantu badahembwa hicaye abantu batagira silence sibyo none warangiza uhabara abantu bagize akarengane bukanyuranye urabashoreye ugiye kubwira president ngo abantu nta kibazo bafite bo wishyuye abakinaye ikinamico mabigi bigi naba n'ikinamico ikinamico yatunga umuntu ariko yujya kubeshya ngo barafite sako sibyo warangiza ukavuga ngo abo bantu barinoza niyo mpamvu hari hakenewe umuntu uhuza ibintu byose binyura mu buturage ariko nabo bazabikore gutya iki ni ikiganiro gisa naho ari cyakabiri dukoze kuri minu bumwe nabo bazabikore gutyo baturabwiye hakiri kare aho bizapfira bazaba bahabona niba bongera bakagarura nk'ibyo twarimo rero ivanwaho ry'ibi bigo niba inshingano zimwe nkeka buri za FARG zishobora guhita zijya muri Minaroc n'ubundi ifitemo igice cy'imibereho myiza y'abaturage yego bakita kubarokotse nk'icyiciro cyihariye abakecuru n'abatishoboye n'abandi bagize ingaruka za genocide minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda ikareba ibibazo bihari n'ibibatanya no gucurana n'ubusumbane n'iki ibindi byose ibi bigo nta na kimwe cyangwa ikosa rikomeye iyi minisiteri yazakora Dr. Bizimana yazakora ntabwo rikomeye ariko yarikoreshwa n'impamvu ni uguterura abantu bavuye muri ibi bigo bya twagaye uko bakoraga bose uko agaterura byose bakajya muri iriya minisiteri ashobora kuba atari we noneho bagakora nk'uko bakoraga cyaba ari ikibazo uretse gato ntabwo twabigaye uko byakoraga wese nike turayishimye twavuze ko bitanga itorero dushimye ni iki twavuze ko bisenyutse bikagira ahandi hantu bijya ingaya intuza inshingano zabyo zigakosoka nyine si uguterura ibigo ngo bijye muri minisiteri n'abakozi bose ni ukubiterura ahubwo ukanavugurura imikorere yabyo ko iyo kuri kuri umuntu turayishaka rero abantu kuvuga ngo abantu barimo kubaterura mpamya ko ni inshingano nshyashya zizaba zihari yego zirimo objectifu nshyashya yego sibyo kugeraho no gukora zirimo agenda nshyashya yego z'ibyo bigo yego cyangwa se izindi mikorere mpamya ko rero kuva hamwe ukaba wajya ahandi ukora ukiyadabuta ku kazi gahari nk'umuntu wize yaba ari intuza ndabizi ko bishobora kuzaba kubera ko nyine n'abakozi ba leta guhagarika abakozi ba leta ni umushomeri mushyashya kandi ugomba kumuha n'imerekeza ariko niba umuzanye naze ajye ahantu twemeranwe ko akazi byakoraga kari gakenewe ahubwo katari kanogeje wara
bikorwa byako ntabwo kare kanogeje ega no kuta no gutatanya erega ibigo byose urumva ko araho bihurira igihe cyari kigeze ngo bifite coordination ya ibikorwa byazo sibyo byari generation zishaje ishaje turi mu nshyashya nayo igomba kwica imyaka 50 umwana w'imyaka 25 ubu ngo umwana w'imyaka 25 utaruhari genocide ba utarabaye inkera gutabara yakunda kuganira n'inkera gutabara cyane inkera gutabara se sabahoze mu gisirikare sivyo ubwo nyine ni utararokotse utarakoze genocide imyaka 50 akabona ibigwa avuga yes sivyo kitone bubishire mu byacu bidasa neza yagira mu myaka 50 ugasanga twese turi nk'abampyisi kandi still twara bariyo bakuze turi nk'abampyisi turi gambunda mayugi ibiganza bya ruganzu ifuke nabo bahabwa umwanya genje mbona nk'abaririmbyi mwimisi ufite CD cyashya izi ndirimbo cyashya zose bari gukora isi yabo kandi mu ndimi zabo bumvikanaho mesaje ndirimbo zabo zirimo ubutumwa c'est vrai babana mu myaka 20 ariko indimi ugira ugita utranslatinga nkarangaje apana langue kuko abateka ko ari icyongereza bavuga n'ibindi byabo birangaje yabinzi baruziranyeho zibe za kutu zibe za zibe ngo urumva ko nayo ni yindi kushe nayo abahanzi bari zibigare z'iki tubutumwa bwabo batanga impande eshatu z'iki batufite uburyo bigishanya mu ndirimbo zabo urumva ariko kugira ngo uyumve uyumve ishuri cyeto oya ngeje akumusemuzi nani ngora nabo ngayumva ishuri nani ngora naje mu modoka zirimo ntajya mbaza ngo bavuze iki ariko barabyumvikana ya harimo abatanga iziroha harimo abatanga ubutumwa burohora nk'izindi ndirimbo zose nyine mu myaka 25 mirongo ingahe bazaba bafite abarigendi babona kandi mbaje rigendi mvuga amasabo mvuga byumvore cyangwa n'umuziza Francois nabo bakeneye abarigendi babo mu muziki babashe kwirukana inzayiruko yego ahantu hose wasagaga inzayiruko yego ubu barazirukanye mu mabuwa tusanga indirimbo z'inyarwanda ariko ziririmbye mu rurimi rwabo rujyanye n'ihatiro siringara kibura wowe ariko ni izabo byibuze abanyarwanda birukanye inzayirwa mu mabuwate birukana murege birukanamo izuke bazanye izabo babyina bisararanga babyina bafatanye nk'uko twafatanaga ya ako kantu urakoze kukanyibutsa niba generation igezaho ifite ururimi yumvikanaho twebwe abasaza tukibura aha ni iyi ministeri aho hari igomba kuhareba neza muri politiki rero twagombye guha nayo urubyiruko voilà narwo rukagiraje yumvikanaho sibyo niba tuvuga amateka tukayavuga nk'ayacu ariko nabo bagatangira yabo niyo rero iyi ministeri yagombye gukora ngira ngo niko kuvanaho n'ibi bigo byose akavuga ati reka duhindure rangaje duhindure urubyiruko slogan turuha umwanya yes duhindure byinshi abantu bicare tuvuga ururimi niba ariko babyumva koko ariko ibyo ikiganiro cyacu ariko bishatse kuvuga ngo batabikoze gutyo baba guhabwa impundu batabarutse byazagora imyaka 50 iri imbere nibwo yazashira aha tugasanga mbere cyari kwa kundi ibyana byacu bikadukubita oya abana sha abana w'icyo gihe byaba ari ibyana bigukubita biba ari ibyana ibyana bikubita umbye icyarage sabagani icyana gikubita gasomperi ni cyane ntabwo ari umwana umwana ni ukuba so birumvise n'ubuzima rwo turi yavuga sogokuru akavuga rundi bibazo ari yateje umva sha papa oya sogokuru umva sha byo yaba kubashye yigira ngo akubwira se ngo aca we yavuze ngo umva sha papa byo uzabakeje kukumva n'amagwa aca we iyi ministeri irakomeye irakomeye amakosa twakoze mu myaka yashize kubererekera urubyiruko kuko burya muri minisiteri zigora ni minisiteri ziba zigomba gukora ku bintu biri abstract
uburezi ubuzima kuko burya nka finance yo birabarika ibikorwa remezo birabarika ariko yahava iyifite mission uburezi burimo imyumvire imitekerereze amateka nufate navuga ko iyi ministeri ninzi bacyuho hagati ya generation ebyiri yego yego imwe ivuyeho nabayo yanatinze mu kibuga cyane 94 hari generation yo kubwigenge yari bugeze 85 nani yese generation yo kubwigenge yari bugeze 85 hakaza indi yari bugeze 2002 bibiri gutyo iyo bibiri ntiyabayeho ntabwo twatumyibaho nubwo twafashe 85 dufata iyo twafashe 62 85 ntiyabayeho kuko ibyo bamwe bari hanze bari impunzi iyo ntiyabayeho twafashe imyaka 50 tuyihuza mu gitebo kimwe ubu dufite generasiyo ifite imyaka 70 ariko bavuga ariko ariho ko ari ishyano riba rishaka rica amarenga y'icyo generasiyo ifite imyaka 75 ni niyo mpamvu dushyiraho minisitiri tukabona arashaje oya nibyo ushaka kukubwira wa mugani ishyano rijya gucika umurizo ko rica amarenga ni gute nk'ibitoro twavugaga wari uyoboye bwa mbere yabayeho kubw'umwami yarigisha abashinzwe gutoza iya jenoside agomba kuba iya 2005 ubwo rero kwibwira uri wabaye mu gihe cyo kwikorera inzoga mu bibindi turi pasiga nari inyuma y'igisharagati byagubiye ubu byagushaje dufite amacumu hari imihango ikomeye cyane ko tugiye guhabwa amazina ibi nari ibintu by'ibwami basi kuri babandi babahanzi babahanzi baratekereza abantu bicaye imbere yanjye nyuma yo gupasinga barajya he turinjiramo rwose tumeze nk'abari kwinjira mu rugo rw'umwami Rucagu n'ibisonga byiwe bicaye imbere kandi bahicaye ibyo bintu bivuze iki kuri uru rubyiruko rwumva za ndirimbo izina ngo muri impamyabigwi nimero ebyiri niyo ari nimero ebyiri icyiciro cya kabiri ubu twitwa amazina ngo abaye Kirima wa mbere Kirima wa kabiri niyo babita si impamyabigwi rimwe kabiri gatatu se sibyo rero icyo wari uvuze nukuvuga generasiyo zaragerekeranye ubu ziri mu muhango wo gusaza umuntu ufite iyi minisiteri rero umuntu ufite uburere bwo kugiye cy'umwami niwe gutoza iyi minisiteri rero yagombye kuba iteme igahagara hariya kuri ruriba kuri Nyabarongo twese tukahinguka komeza awe komeza wowe komeza wowe komeza wowe sibyo aba bakagira inyigisho zabo ariko ntibabangamire abakomeza ngira ngo ubwo ni ubutumwa kuri Dr. Bizimana umunsi mwiza rero inshuti z'umuryango TV kareke twibutsa cya kigo cy'ishuri kwa ba mubikira mubikira w'Imana Madeleine ni ikigo Sesharire Rwanga kitigeze gihindura amaminerivari mu myaka 12 ishize yego kigisha gifitemo nasari na primaire abana muri nasari kuvana mu wa mbere kugeza mu wa gatatu wa primaire bita ku gifaransa cyane kirarushya iyo ukizi wari umusingi w'izindi ndimi zose yego ariko n'ikinyarwanda ntibakibagirwa ariko karusho k'iki kigo ni mu murenge wa Nyamirambo akagari ka Kivugiza hano ugana ujya ku murenge nka metero 50 uvuye kuri kaburimbo magana abiri zirimo ariko sinyinshi cyane cyane ko bafite amakwasiteri avana abana mu makaritsiye abajyana ku ishuri nimero zirimo aka gapubulise kagiye gutambuka ariho nimero mushobora kwiyambaza ni ikigo kiyoborwa na Seri Madeleine w'Imana muri izo nimero harimo ize n'iz'umwunganira Christophe nawe tumwifuriza ibihe byiza yego amashuri ari hafi ababyeyi ubutumwa ni ikigo kidahindagura minerivare nicyo cyita rusange ku byiza nabonye muri kiriya kigo kandi kinatsindisha kinatsindisha aho ushobora kwigisha umwana wawe mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu minerivare ikakuremerera ukamujyana mu bandi bana atazi gukina n'abatazi imico yabo burya biramwafekita psychologically n'abarimu atamenyere na miliya atamenyereye kuko muri facteri za apprentissage harimo miliye nayo iri facteri nini cyane rero twifuriza ibihe byiza bakunze umuryango TV oma naam dutahe na kadusengere gutandukana niko bavuga
Yes. Dusuza abadive bose aho muri dusubitse ibiganiro ntago dutandukanye. Amina amina. Imbehe byiza mwese. Babyeyi batuye mu mirenge ya Nyamirambo, Kimisagara, Karama, Nyakabanda, Rwezamenyo, Gitega, Mageragere, ishuri rya Saint Charles Rwanga riri mu murenge wa Nyamirambo Kivugiza. Iri shuri kuva maternelle kugeza mu wa kabiri w'amashuri abanza ryita ku Gifaransa, naho kuva primaire mu wa gatatu kugeza mu wa gatandatu bagashyira imbaraga mu Cyongereza, bituma abana bakomezanya bafite imbaraga mu ndimi ndetse no mu masomo bayizemo. Iri shuri ni muri gane kuko ntabwo ririra gusa, ahubwo ritanga n'ubumenyi. Ku yandi makuru washaka kubaza wahamagara 0788875639. Bavuye ahakomeye, bakoze ibikomeye, bavuze ibikomeye, amateka arivugira, barakomeye biragaragara. Kurikira ikiganiro Ibyakozwe n'intumwa kigaruka kuri politiki n'abayo. Uyu ni Umuryango TV.